Nakoze kubana natwe reka dukomeze kugenda tubana namwe mu biganiro bishya bigiye bitandukanye twa turi kugenda tubategurira umunsi ku munsi ni Mboni TV n'umuyoboro mugari w'amakuru mashya kandi abagezwe cyane gatanu kuri gatanu dukomeze kugenda tubana namwe mu biganiro bishya biba bigezweho reka nkubwire ko abakozi ba AFRIMAX TV bafashwe barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 polisi y'u Rwanda yerekanye abantu bagera kuri 20 barimo umuyobozi wa AFRIMAX TV na bamwe mu bakozi be bafashwe banenze ku mabwiriza yo kwirinda coronavirus aba bantu berekanywe kuri iki cyumweru tariki ya mbere kanama 2021 kuri station ya polisi Inyamirambo mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Rweza Menyo deka ubwire ko bafashwe barimo umuyobozi wa AFRIMAX TV uzwi nka Nameless Campus wamenyekanye akora amashusho y'indirimbo mu nyarwenya za Bamise Call witwa Yezu afande cyangwa se Regisi ndetse nabandi bantu bari mu birori bya mugenzi wabo washakaga kwereka bagenzi be umukobwa Benda kurushinga Rika dukomeze kugenda tukubwira ko mu kiganiro n'itangazamakuru Nameless Campus yabwiye igitangazamakuru ko kugira ngo bafatwe byaturutse ku mashusho basakaje bari kwishimira ko bujuje miliyoni imwe y'abakurikira kuri AFRIMAX TV mu ishami ry'icyongereza ati ntabwo twafashwe ahubwo na mashusho yacu yagaragaye turi mu birori ndetse abantu twari kumwe mu nzu bake niko twakatanye umutsima turi benshi ari abatari bahari ariko abo twari kumwe nibo ndetse twafatanyije muri ibyo byishimo cyane ko dufite ikipe y'abantu dukorana mu rugo icyo navuga nuko dusaba imbabazi iyo turi muri guma mu rugo ndetse turebamo abingenzi abo twari kumwe ndetse abantu dukorana mu buzima bwa buri munsi yabajijwe niba atari isura mbi ku bantu bazwi bakomeje kugenda berekanwa barinze ku mabwiriza avuga ko ndetse ibintu byababayeho bitakagombye kuba byarangwa ndetse ku bandi by'umwihariko rero ati ntibyafatwa mu cyiciro cy'ibyamamara ahubwo byavugwa nk'ibyabaye ku muntu ku giti cye ati ntabwo ibi bintu biba bigomba kubera ko umuntu azwi ati ni ibintu bibaho ku giti cy'umuntu n'abantu basanzwe byababaho ubutumwa natanga ku bantu no kwirinda ko COVID-19 irahari ubutumwa natanga nuko ndetse twakurikiza amabwiriza umuvugizi wungirije wa polisi y'u Rwanda Chief Inspector of Police CSP Africa Apollo Sendahangarwa yavuze ko ndetse bashimira abaturage batanga amakuru yabarenze ku mabwiriza yo kwirinda ndetse anenga abatabyubahiriza ati twafasha abantu bari barenze ku mabwiriza benshi muri bo twabasanze muri za house party aba abantu bafashwe ejo nimugoroba ndetse aba mbere ba AFRIMAX TV bari bagize miliyoni y'abakurikira kuri YouTube abandi ni abantu benshi bari bakoze ibirori banarenga ku mabwiriza aho bo bajyaga akogera muri piscine icyo dushima nuko abaturage aribo baba batanze amakuru twashatse kuberekana ngo bisubireho kuko imyitwarire nk'iyi nikomeza ndetse tutazatsinda icyorezo yavuze ko ikintu ndetse bagamije atari uguhana abantu ahubwo ari ugukomeza gukora ubukangurambaga ngo abantu birinde kuko coronavirus idatoranya ati ndetse ikigamijwe si uguhana ahubwo no kugira ngo icyorezo gicike guhana ni byiza ariko tugendeye no kubindi byaha ntabwo ndetse turabona icyaha cyacitse kubera ko gifite igihano kiremereye cya mbere ni ukwigisha abantu aba bafashwe nyuma yaho ndetse kwa 29 nyakanga polisi y'u Rwanda yafashe ibindi byamamare birimo Ruhumuriza James uzwi nka King James reka tukubwire ko yarari kumwe na Muhire William K.H. Kavuyo na Mbabazi Shadia uzwi nka Shadibu ku mbuga nkoranyambaga bafatiwe urutsuro barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 za Bamise Call ari mu bafashwe barenze ku mabwiriza yo kwirinda coronavirus uyu musore asanzwe akina ari afande muri mu rwenya runyuzwa kuri YouTube ya AFRIMAX TV ndetse n'umuyobozi wabo ari we Nameless Campus by'umwihariko rero ibyo byose twabikubwiye Mboni TV umuyoboro mugari makuru mashya kandi abagezwe cyane gatanu kuri gatanu reka dukomeze kugenda tubana namwe mu biganiro bishya byinshi bigiye bitandukanye biri kugenda bivugwa ari nako kandi dukomeze kugenda tubana namwe mandi makuru menshi tugufitiye ugomba kugushimisha harimo n'aya ngaya ntucikwe nayo ni amakuru yihutirwa cyane ku banyarwanda bose Imana ibarinde mukomeze kugira ibihe byiza Inge n'Imboni TV nyuma y'iminsi hafi 15 bari muri gahunda ya guma mu rugo icyo buri wese yibaza nka polisi mwiteguye mute kuza gukomeza gufasha abanyarwanda kubahiriza n'ubundi amabwiriza yashyizweho ndetse n'icyo mubasaba muri rusange murakoze icya mbere nuko ngira ngo navuga yuko bigikomeye biracyakomeye kuko COVID-19 iracyahari gahunda ya guma mu rugo abari bayirimo n'abari muri gahunda ya guma mu turere bumve yuko
kuba hari bihindutse n'uburyo bagiye gukora ibintu bitandukanye bitavanye ku kicyorezo kigihari cyangwa se ko nta ngamba n'ingamba zo kukirinda zitagihari ziracyahari kubera ko zahindutse gusa kandi barasabwa kuzubahiriza icyo ni kimwe cya kabiri nuko polisi yiteguye nk'ubusanzwe kugira ngo nyine bafashe ariko turagira ngo tubabwire yuko inshingano nyinshi cyangwa se ziremereye ziri kuri bo kubera yuko nibo bwa mbere bagomba kwirinda polisi ikagenzura kuko ko guhariza amabwiriza kubera rero yuko twagiye tubibona ibihe abantu baba barimo iyo bihindutse dukunze kubona ko nanone bigora abantu kugira ngo bubahirize amabwiriza iyo bagiye muri gahunda guma mu rugo aho yabaye cyangwa se abari bayirimo bigaragara ko hari abigora cyane kurusha abandi ariko hari n'igice kinini kiyubahiriza iyo bari muri gahunda guma mu karere nabyo nuko ubu rero ubwo ejo ingendo zifunguwe hagati y'umujyi wa Kigali n'intara no hagati y'intara ndetse no hagati y'uturere n'utundi turabizi nabyo ko hari abantu bizagora nubwo mu by'ukuri ubundi abubahiriza amabwiriza ari bo benshi turasaba rero yuko ahubwo bakwiye kumva ko ari uburyo bumwe bwo kugira ngo be kwigora kubera yuko mu by'ukuri iyo urenze ku mabwiriza bishobora kugeraho ingaruka ukarwara cyangwa se ukaba bibazwa hari ibintu rero tujya tubona dukunze kubona cyane cyane iyo amabwiriza yahindutse uburyo abantu bitwara ngira ngo bigeze nko kuri bimwe tugomba kuvuga abaturage bakabyirinda nibashobora kubyirinda bazaba bateye intambwe cyane cyane bariya bigaragara ko nyine barenga ku mabwiriza icya mbere ni ukutitiranya ibintu ngo uvuge uti urugero numvise bavuga yuko imihango y'ubukwe yemewe nurangiza uvuge uti se ko bavuze ko gusezerana imbere y'amategeko ari abantu icumi mu nsengero akaba ari abantu icumi nabo bipimije covid ariko hari ibindi batavuze burayido shaba bya bintu byo gusezera ku bageni bya bindi y'amihango yo gusaba yo kwiyakira utubungubwo ubundi ibyo bindi byaba ari uko ibyo bitabaye bigasa naho kugira ngo kimwe kibe kigomba gushingira ku kindi turagira ngo rero tubwire abantu yuko kwitiranya ibintu mu by'ukuri atari byo ndetse abandi bakaba nubwo kuko babwitiranya n'inama twagiye tubona abantu bahurira ahantu haba hemewe kuba bakwakira inama bakaza kuhinduramo na resepusiyo bari mu bukwe kandi mu by'ukuri n'ubundi ibyemewe bizwi ibintu byo kwita ikibazo cyo kwitiranya ibintu bakireke icya kabiri ni ukugenekereza kandi mu by'ukuri hari ibintu bisobanutse turatanga urugero amabwiriza avuga yuko ibikorwa byemewe bigomba kuba byafunze saa kumi n'imwe kugira ngo abantu babe bageze mu rugo saa kumi n'ebyiri saa kumi n'imwe zagera ukifungirana n'umukiriya cyangwa se n'abandi bantu kandi mu by'ukuri utari burare aho ngaho bakugeraho polisi yakugeraho cyangwa n'izindi nzego utari ko nafunze ntabwo ari byo abantu rero bakwiye kubyumva yuko iyo ufunze uba wafunze kereka nyine niba urara aho ngaho nabyo bizagaragara ariko abantu benshi abantu bakora bizinesi cyangwa se bemerewe gukora ibintu bitandukanye ikintu cyo kugenekereza mu by'ukuri gikwiye kuba gishyira abantu mu bibazo kandi mu by'ukuri ibintu ibyo ari byo byose bibujijwe biba bigabanya ibyago byo kwandura kino cyorezo icya gatatu ni uguhinyuza hari abantu benshi bakora ibikorwa bitandukanye byo kurenga ku mabwiriza basa naho banyuza turatanga ingero imodoka zitwara abagenzi abashoferi bazi ko bagomba gutwara abantu 50%